Mina shukuru Mungu kubaona gisi buku na amani gisi mnangala kabisa kwa roho yangu nafurahi sana kabisa. Bwana asifiwe. Sababu wakati tuko nasema waeneo fulani mama mwingine baisi kusanyika hivi. Unaona mama mwingine gisi banachoma kwa moto. Sema asidi kivu. Bengine bana mazika hai, sema Ituri magodeko bana zika ba mama hai. Ituri, fasi yote kwa mama mikuna teseka sana. Lakini kama amani mbuko nayo, utaweza tushukuru Mungu pamoja kabisa. Haleluya. Gisi, atusateli petona nasema, chama yetu, tuko hapa chini. Hatutabaacha. Tutabasindikiza na yote, tutabachunga vizuri sana. Na, tukontinue kuombe Mungu. Na, tukue na upendo. Juu kanisa yetu, resources, kitu ya kwanza, tukue na upendo. Hii tunakuwa nayo. Hatuna maneno ya ubaguzi ndani ya Resource Church. Hadi kwake. Tupendane, tufundishe kabisa na watu wengine tupendane, tuishi pamoja. Mungu awabariki. Yes, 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 yes. Ahangaha rero hari ku cyumweru. Kuchumwe rero ubwo umuvugizi wa mutwe wa M23 ubwo yagaragaye mu rusengero arimo aravuga amagambo meza yo guhumuriza abaturage ndetse no guha ibyiringiro abaturage ahangaha ni mu mugi wa Nyanzare bari bakimara gufata umugi wa Nyanzare ku cyumweru umuyobozi ushinzwe kuvuganira M23 yagize atya agaragara mu rusengero. Mu rusengero yavugagamo ibiki? Mu rusengero yararimo avuga amagambo agamije guha abaturage icyizere ndetse no guha abaturage umutekano. Ubwo arimo aravuga ati abaturage ba Kongo icyo mugomba gukora nuko mugomba kwikuramo icyo bita ivangura cyangwa se icyo bita ivanguramoko aho abaturage benshi bagiye bajya mu bijyanye n'amoko bishingiye kuri politiki batazi naho zituruka atari ko igihe kirageza kugira ngo abakongomani babe umwe umukongomani n'umukongomani nta mukongomani w'umututsi nta n'umukongomani w'umuhutu ahubwo abakongomani twese duhuriye kwizina ubukongomani ati tugomba rero guhuriza hamwe imbaraga atukubaka igihugu cyacu tugomba guhuriza hamwe imbaraga tukagira umutekano tugomba guhuriza imbaraga hamwe tukagira amahoro mu gihugu cyacu ndetse tukagira niterambere mu buryo ubwarwo bwose aba mu buryo bw'igihugu ndetse haba no mu buryo bw'umuntu kugitike ati byo byose rero nta kindi cyatuma tubigeraho nuko tubanza gushyira amacakubiri hasi tugashyira icyo bita ivangura moko hasi ryatewe mu baturage na guverinoma zagiye zibanziriza iki gihugu atariko cyane cyane iyi guverinoma ya Kisegeti irimo ubwikanye ndetse irimo n'ibikorwa bibangamira abaturage bamwe badahabwa uburenganzira bungana n'ubw'abandi muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Aya n'amagambo rero yavuze ku cyumweru ubwo yari yitabiriye amateraniro yabereye mu rusengero rwa CEPAC ruherereye mu mugi wa Nyanzare ni nyuma yaho bari bamaze gufata uyu mugi agira atya ajya gusenga. Ariko icyatunguye abantu nuko iyi video irimo iracicikana hirya no hino ku mbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye. Iyi video rero ni video nubundi yagaragaragamo uyu mugabo arimo aravuga aya magambo ku gatuti. Abakongomani bagiye batandukanye ababaswe n'ivangura moko ndetse n'ababaswe n'ubugome ndengakamere ndetse n'ibikorwa byo kwanga umututsi cyangwa se byo kwanga abavuga ururimi rw'ikinyarwanda ko bagaragara muri iki gihugu bagiye bakwirakwiza iyi video hirya no hino ku mbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye aho bagendaga bayivugamo amagambo mu by'ukuri yiganjemo urwango amagambo yiganjemo ubugome ndengakamere cyangwa se ubugome budasanzwe. Amwe rero mu makuru twabashe gukura ku mbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye cyane cyane n'imbuga zihuriye ho n'abakongomani bagiye batandukanye n'imbuga bagiye bihuzamo amakuru twagiye dukura yo nuko iyi video yagiye igaragara cyangwa se yagiye ihitinga hirya no hino mu mbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye
iyi video bagiye bayisanishije ni ijambo riri mu gitabo cya Bibiliya, ijambo riri muri Matayo 24 umurongo wa 15. Ndaza kubasomera mwumve uburyo ki aba bakongomani ari inyamaswa cyangwa se bamwe ari babaswemo n'urwango ndengakamere rutazatuma mu by'ukuri abaturage b'iki gihugu buyigera bumvikana cyangwa se buyigera baba umuturage umwe, ahubwo n'amagambo atuma abaturage b'iki gihugu bakomeza kuba abagome, bakomeza kugira imyiryane, bakomeza kugira urwango ndetse n'amacyakumire ndengakamere. Kandi ibi ngibi byose ni ibintu bigenda biterwa na guverinema ihari cyangwa se abayobozi bayoboye iki gihugu muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, aho mu by'ukuri batigera na rimwe bahana bamwe mu baturage bagenda bagaragaza ingengabitekerezo cyangwa se bagenda bagaragaza ubugome ndengakamere bwo kwanga abaturage bamwe, bakabumvisha ko abaturage bamwe ari abimukira atarabo muri icyo gihugu, cyane ko ibi ngibi byose bikomoka hejuru mu buyobozi buriho, nubwo nabwo buterura cyangwa se nubwo butabigaragaza ngo bishyire ku mugaragaro buje ku mateleviziyo buvuge ko budakeneye abaturage bavuga ururimi rw'ikinyarwanda muri iki gihugu, ariko ibikorwa bagenda bakora aho abasirikare cyangwa se aho abaturage bagiye batandukanye bagenda banyanyaswa, bagenda bakorerwa icwa rubozo, aho abaturage bafatwa mu mihana cyangwa se bafatirwa mu makaritie bagatwikwa, abandi bagatemagurwa, abandi bagakorerwa ibindi bikorwa byinshi tutakurwa turondora ibyo mwese mumaze kumenya muri iki gihugu, ariko guverinema igahagarara ntigire icyo ibikoraho. Dore rero amwe mu magambo bavuze mu by'ukuri cyangwa se amagambo arimo aragenda aherekeza iyi video arimo aracikana hirya no hino ku mbuga nkoranyambaga, aho abantu benshi bagiye bavuga ati se aya magambo yabahuriye he n'iyi video y'uyu mugabo Willy Ngoma. Reka nze mbasomere aya magambo yanditse rero muri iki gitabo cya Matayo 24 umurongo wa 15. Aya magambo rero aravuga ati ariko ubwo muzabona ikizira ikirimbura cyahanuwe n'umuhanuzi Daniyeli gihagaze ahera. Ubisoma wese yitondere aya magambo cyangwa se ubisoma wese yitondere ibi ingibi. Umurongo wa 15 tukavuga ngo icyo gihe abazaba bari i Buyuda bazahungire mu misozi, abazaba bari mu mujyi wa Goma bazahungire mu mujyi wa Bukava, bazaba bari n'ahandi bazahungira ahandi. Ni nkako yashatse kubyumvikanisha cyangwa se ni nkako yashatse kubigaragaza. Abazaba rero bari i Buyuda bazahungire mu misozi, n'abazaba bari hejuru y'inzu ye ntazamanuke, cyangwa se uzaba ari hejuru y'inzu ye ntazamanuke ngo atware ku bintu byo mu nzu ye, ahubwo azahunge akize amagara ye, ntazagire icyo agendana na kimwe. Nuzaba ari mu murima cyangwa se aba ari mu mirima ye ntazasubira imuhira ngo azane umwenda we. Ni ukuvuga ngo ibintu bizaba byakomeye. Ku murongo wa 19 abazaba batwite nabonsa muri iyo minsi bazabona ishyano. Namwe musengere kugira ngo guhunga kwanyu kutazabaho mu mezi y'imbeho cyangwa se kutazaba mu gihe cy'isabato, kuko muri iyo minsi hazabaho umubabaro mwinshi utigeze kubaho uhereye ku kuremwa ku isi ukageza none, kandi ntuzongera kubaho. Iyo minsi yaba itagabanijweho ntihakazajya kubaho cyangwa se ntihazabaho n'urokoka n'umwe. Aya ni amagambo rero yagiye aherekeza iyi video cyangwa se ni amagambo yagiye akicikana hirya no hino ku mbuga nkoranyambaga, agenda aherekeza iyi video cyangwa se agenda ajyana n'iyi video, bigaragaza ko mu by'ukuri abakongomani cyangwa se abangaba babaswe n'inzika yo kwanga abaturage, nubwo baba bivugisha ibyo bavuga byose bazi neza ko igihe kizagera cyangwa se bazi ko umunsi n'umwe n'igihe ni kimwe n'isaha n'imwe igihe kizagera aba baturage bita ko ari abaturage cyangwa se aba bita ko ari abimukira badakwiriye kuba batuye muri iki gihugu, hari igihe kizagera babe abene igihugu. Aya magambo rero ni amagambo arimo aracikana n'iryo ino hino ku mbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye, nyuma yuko uyu mugabo Willy Ngoma agaragaye ku gatuti arimo araha abaturage icyizere ndetse arimo aranabashishikariza kubaka umuryango w'abakongomani cyangwa se kubaka ubumwe bw'abakongomani. Guys, iyi ni Lucky TV 1 isoko y'ibyiza. Reka ngo sababu umuntu utarakora subscribe gukora subscribe kugira ngo
amakuru tubategurira aje akugeraho gatanu kuri gatanu. Tukwibutsa ko amakuru yacu atuyacisha ku isoko y'ibyiza ku mbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye, Facebook, YouTube, Twitter ndetse n'ahandi hose agiye atandukanye, aho hose wahadusanga tukakugezaho amakuru yacu atariho ivumbi cyangwa se amakuru yacu tukayikugezaho gatanu kuri gatanu. Ciao ciao, Imana ikomeze ibahe umugisha. Turi kuwa gatanu w'itariki ya 15 z'ukwezi kwa gatatu mwaka 2024. Amakuru yacu nakagaruka. Ciao ciao, tuzongera ubutaha. Imana ikomeze ibahe umugisha. Mama mengine baisi kusanyika hivi. Unaona mama mengine kisi banachoma kwa moto. Sema ya Sud Kivu. Mengine mara mazika hai, sema ya Ituri magodeko banazika mama hai. Ituri fasi yote mama mami kuna teseka sana. Lakini kama amani iko nayo tunaweza kushukuru Mungu pamoja kabisa. Haleluya. Gisi atusateli petola nasema chama yetu tuko hapa chini. Tutabaji, tutabasindikiza na yote, tutabachunga vizuri sana. Na tukontinue kuombe Mungu. Na tukue na upendo. Juu kanisa yetu resources, kitu ya kwanza tukue na upendo. Hii tunabora nayo. Hatuna maneno ya ubaguzi tena Restoration Church. Hadi kwake. Tupendane, tufundishe kabisa na wale wengine, tupendane, tuishi pamoja. Mungu awabariki.